Aha ni mu mudugudu wa Rusororo mu kagari ka Kirengere, ni mu murenge wa Byimana mu karere ka Ruhango. Humvikanye inkuru y'incamugongo aho umugabo yafashe umwana we yibyariye maze akamwica, yarangiza nawe agahita yiyahura agapfa. Ibi byose byabaye nyuma y'aho umugabo yari yagerageje kwica umugore we, ariko ngo kubw'amahirwe umugore aramucika. Uyu mugore ni Me Bonaventure warusimbutse nyuma y'aho umugabo we yamukubita ifuni mu mutwe ariko akarusimbuka akamucika. Yabwiye BTN TV ko n'ubusanzwe ngo umugabo we bari basanzwe bafitanye amakimbirane, ndetse ngo bari baranareganye baraburana. Uyu munsi tariki ya 9 nibwo uyu mugabo yagombaga gusomerwa. Nunde mu myaka atamutsaje abintu by'amakimbirane ubuyobozi bukaintervena bakatwunga, n'igihe n'ubundi nahagurutse ndagenda njya mu icumbi, nabwo yankomerekeje biba ngombwa ko nongera nkagaruka finaloma. N'ubundi yarafite urubanza mu bushinjacyaha, iyo dosiye yabayeho barambwira ati nubwo umugore wawe yakugira imbabazi ugomba kuburana. Umugore we yari yaraburanye amukatira imyaka 7 ariko agaragaza ko yahindutse asaba imbabazi agira gute, ariko n'ubundi nduru nyuma yaho akagiye gukomeza kuyitera. Ubwo rero yari yaratanze ikirego mu bujurire, uyu munsi kuri tariki ya 9 niho ari kuburana mu bujurire. Aba ni bamwe mu baturage bo mu mudugudu wa Rusororo baganiraga na BTN TV. Aba baturage batubwiye ko ngo ibyabaye ari agahomamunwa, ndetse ko ngo bidakwiriye ko umubyeyi yihekura. Abaturage kandi bahamirije BTN TV ko mu murenge wabo wa Byimana, ndetse no mu karere ka Ruhango muri rusange, hakunze kugaragara ibibazo nk'ibi bishingiye ku makimbirane. Ibi bituma biteza impfu za hato na hato. Ibi babiheraho basaba ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango guhosha amakimbirane agaragara mu ngo, ndetse ngo bigakurwa kare bitaragira aho abantu bicana. Bavuga ko ngo kubona Bonaventure ndetse n'umugore we baraburanye, bari bafitanye ibibazo ndetse bari mu manza, bitari bikwiye ko bakomeza kubana mu nzu. Ibyo bavuga yuko ngo byaba ariyo ntandaro y'uru rupfu. Ni umupango yari yapanze, kuko reba igihe yagiye kugura kiyoda akayibika ari umuntu utarabipanze, ntago yarayiguze ngo ayibike. Ubundi mu muryango ashatse yahozwa, ariko n'ubuyobozi bukadufashamo, kuko ni ukuvuga ngo ubuyobozi bundi bufashije ibintu by'amakimbirane yo mu muryango ngira ngo ibibazo byagira, bakagiraho itandukana. Wabona umuntu afite amakimbirane n'undi ukamutandukanya n'umugore, kuko biremewe. Yaramaze iminsi ngo yimenyereza kurarana n'umwana. Ibyo bintu ayo makuru yose twayumvaga ejo ntituraraha mu nzu. Urumva ko ari ibintu yaramaranye igihe. Utso n'umwana w'imfura yo muri uyu muryango aganira na BTN TV avuga yuko ngo ababyeyi be bari bafitanye amakimbirane amaze igihe, yewe ngo yanafashije gukiza mama we. Yatubwiye ko ngo se yari yagerageje kwica nyina, maze ngo nyuma yo kubakiza aza kwiruka nkajya kwa muganga bitewe n'uko ngo se yari amaze gukubita ifuni nyina. Ngo nyuma yaho Neme Bonaventure niyanyuzwe yahise yikingira na mu nzu, maze ngo afata umwana wabo w'umuhererezi w'umuhungu wari wujuje imyaka 4 amunegisha umugozi wa sharijeri kugeza ashizemo umwuka. Avuga ko ngo nyuma y'igihe kirekire yikingiranye bagize amakenga, maze bajya kureba mu nzu basanga yamaze guhitana umwana w'imyaka 4, ndetse ngo na Bonaventure ubwo yahise anywa umuti wica udusimba basanga nawe yamaze gupfa. Rwibutsa avuga ko ngo bigaragara ko se yari yamaze gupanga kwica umuryango wose, nyamara ngo abonye bitamuhiriye ahitamo kwica uyu mwana, maze nawe ahita yiyahura. Twaramurwanyije nge na mumatiri babiri, turamurwanya birangira isuka y'ijugunye. Ayijugunye akurura mama amujyana mu cyumba cyawe, aragenda yari yahishe itiyo y'amazi no y'icyuma yahishe muri kuvurori ahagana hepfo ku gitanda, abayikuyeyo ahita yimukubita mu mutwe. Mama icyo yakoze ni iki? Yahise asohoka yirukanka, nanjye kuko telefone yanjye yari icometse hano hafi y'aho warwaniraga, nahise nyibatura mvuga ngo reka ntabaze. Ubwo mama we yarasohotse yirukanka ajya muganga ati rwibusoheza n'ishakoshe irimo amafaranga arimo n'ibyangombwa byo kwa muganga arama n'ihiri n'irangamuntu byose, ariko nkajya nkubita agatima ku mwana mbwira abaturage ati mwafashije tukareba umwana, kicuruye tukareba umwana yembe bagambira ati wewe humura na kintu umwana. Hari umwe mu baturage waganiriye na BTN TV atubwira ko ngo nubwo uyu mugore yagize ibyago by'uko umugabo yamwiciye umwana nawe agahita yiyahura, ngo nawe atari shyashya kuko ngo yabaniraga nabo umugabo we, ndetse ngo akenshi agataha igicuku kinishye, maze ngo umugabo yamubaza aturutse ngo akamubwira yuko avuye muri repetisiyo ya korari. Uwo mugore ntabwo yubahaga umugabo we uko bikwiye. Umugore utaha saa 5 saa 6 z'ijoro ubwo ni icyubahiro se cy'umuryango. Mutabazi Patrick ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Byimana, nawe ku murongo wa telefone yatubwiye byinshi kuri iyi nkuru. Cyabiteye nyirizina cy'uyu munsi ntabwo cyamenyekanye neza. Mu gitondo bivugwa ko umugore yabyutse ngo ashaka kuzinduka ajya mu kandi kazi, umugabo akiryamye, niyo makuru umwana yatangaga.
hanyuma nyuma umwana yaje kugaruka asanga barimo barwana, umwana asohotse ho gato, umwana w'umukobwa uri mu rugo. Akamaze no kumukubita deja kantu k'agafuni kameze nk'agasuka yari afite mu rugo. Amakuru BTN TV gikorera ubushakashatsi aho bivugwa yuko uyu mwana w'imyaka ine wishwe na Neme Bonaventure ngo umugore ashaka ko yari yaramubyaye hanze, ibyaba byarabaye intandaro y'amakimbirane bikanarangira Bonaventure anamwishe ariko yaranagambiriye no guhitana nyina. Iyi ni BTN TV, njye ndi Mahoro Samsoni, ahandi ndi mu mudugudu wa Rusororo ku nkuru ya gahoma munwa. Iyo umugabo yiciye umwana uri mu kigero cy'imyaka ine nawe ariko bikarangira yiyahuye agahita hasiga ubuzima. Ahandi ndi mu murenge wa Byimana, ndi mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo. Iki kibazo cy'abana bato birirwa mu isoko ryo mu Nyanga mu murenge wa Kinoni wa karere ka Burera ngo ni ikibazo kibangamiye cyane abaturage bacururiza muri iryo soko, kuko ngo aba bana bateza umutekano muke ndetse n'akajagari, hakiyongeraho no kuba babibira ibicuruzwa ugasanga bibateje ibihombo. Abana babamo akenshi abana igihe dusanze ingufuri zacu bazishe n'ibicuruzwa tugasanga babikuyemo, ariko imbogamizi yose biterwa n'uko nta sekirite y'isoko ihari ngo baducungire umutekano. Kubera nta ubura ducungira umutekano, abana bagakora ibyo wumva. Twaba twunamye turi guha abakiriya, abana bakanyura uruhande bakatwiba. Icyo kintu kiratubangamiye muri isoko. Waba wunamye mu gisima ukabona abana bajyanye nk'ibintu biguze 500 cyangwa 1000. Ntiwakwiruka ku mwana rero tukanyurwa. Ntiwaje kurega mu buyobozi ngo ugiye kurega umuntu w'umwana. Nibyo bitubangamiye muri risoko. Ni abana batajya ku mashuri ugasanga bihinduye inzererezi. Ubu bahozemo ni ukureba umuntu bamureba ku ijisho, ni uko bagahita bamusahura nk'utwo ari gucuruza bakiruka. Kugira ngo iki kibazo cy'abana birirwa bazerera mu isoko kibe cyacika burundu, aba baturage baravuga ko uruhare runini rwava ku babyeyi bagomba kwita ku bana babo, ariko kandi n'ubuyobozi nabwo bugashyiraho akabwo mu kubuza abo bana kuza kuzerera no guteza umutekano muke mu isoko. Ndumva urufatiro ruremere ruri wacu mu mago, kuko ntabwo gitifu yabona igihe cyo kwirirwa rirukanka ku bana bacu. Ubwo rero ari natwe tugomba gushyiramo ubukangurambaga ku bana bacu, nabo bazaza kurinda umutekano w'isoko bakaba badufasha kwamurura abo bana, ariko impande zombi ari twebwe ababyeyi ari n'ubuyobozi tugafatikanya ikibazo kigakemuka. Gusaba ubuyobozi bwo hasi buri bave butwegereye hano bakabasha kudufasha abana baba bari muno bakatubuza umutekano, bakabasha kubacunga ntagira abana binjira mu isoko, kuko nabo baba bagaragara yuko baba bameze ukuntu, ntabwo bagaragara nk'abaje guhaha. Umuyobozi w'akarere ka Burera Madamu wa Nyirigira Marie Chantal avuga ko ikibazo cy'abana birirwa bazerera mu masoko no mu dusantere tw'ubucuruzi ari ikibazo bahanganye nacyo, gusa ngo muri iri soko ryo mu Nyanga ntabwo bari bazi ko naho iki kibazo gihari. Hagati aho ngo bakaba bagiye kugihagurukira nk'uko basanzwe bafatanya n'izindi nzego mu gukumira ikibazo cy'abana bata amashuri bakirirwa bazerera. Kugira ngo icyo ni ikibazo duhanganye nacyo, aho tugenda kubona ibibazo nk'ibyo mu masantere, yenda ngo ntabwo twari twakamenye no mpamvu tutari twakashyize n'imbaraga, ariko aho bigaragaye dufite inzego dukorana nazo ari polisi n'abandi, ariko turashaka ko n'abacuruzi nabo ubwabo badufasha. Burya buriya niba babivuga ko ari n'abana, umwana ntiyemerewe no kurema isoko ku munsi w'ishuri, birumvikana. None iyo bamaze no kubona ko ari abantu baza guteza umutekano muke cyangwa se bashobora no kuba bafite n'izindi ngeso nko kwiba, bakwiye kudufasha bakaduha n'amakuru kugira ngo nabo uruhare runini ruraba urwabo. Kuko no mu yandi masoko iyo bigaragaye abikorera bakatubwira, icyo kintu kirakurikiranwa mu buryo bwihariye. Umva rero nabo twabasaba namwe mudufashije no gukora n'ubukangurambaga, ubundi umwana batakwiye kuba ari mu ishuri aho babona umwana uri kuza mu bindi n'utaje guteza umutekano muke aje no kurema isoko bisanzwe ku munsi w'ishuri, akwiye kwigishwa tukamukura mu isoko akajya ku ishuri, dufatanije n'ababyeyi, dufatanije n'abo bacuruzi. Nibyo z'ubwo batangiye kubibona, nkumva rero niba tuha amakuru yimbise turabafasha gufatikanya twese kugira ngo abana bakurwe mu masoko bajye mu ishuri. Nubwo politiki y'igihugu ari uko buri mwana wese ugejeje igihe cyo kwiga agomba kuba ari mu ishuri, gusa hirya no hino mu mijyi ndetse no mu dusantere tw'ubucuruzi haracyaboneka abana bataye ishuri birirwa bazerera, byumvikana ko hari igikwiye gukomeza gukorwa kugira ngo iki kibazo kibe cyacika burundu. Gaston Nirembere, BTN TV.